itangazo risoza imirimo y'inteko rusange y'ijana na mirongo itandatu na karindwi y'inama y'abepisikopi gatoreka mu rwanda yateraniye i kigali kuva ku itariki ya makumyabiri na gatandatu kugeza ku itariki ya makumyabiri n'icyenda nzeri mu mwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri na gatatu inteko rusange isanzwe y'ijana mirongo itandatu na karindwi y'inama y'abepisikopi gatoreka mu rwanda yateraniye i kigali kuva ku itariki ya makumyabiri na gatandatu kugeza ku itariki ya makumyabiri n'icyenda nzeri umwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri na gatatu nyiricyo rero antoni kardinari kambanda ari kiyepisikopi wa kigali akaba na perezida w'inama y'ibipisikopi gatolika mu rwanda niwe watangije imirimo y'inteko rusange n'isengesho imirimo y'inama y'ibipisikopi gatolika mu rwanda yabimburiwe no kwakira abagize inteko rusange ari nabo bayitumiwemo bakanayitabira bose perezida w'inama yakiriye buri wese aboneraho kwishimira no kwifuriza nyiricyubahiro umusenyeri wa ritazari ntibivuguruzwa umwe piswepi mushya wa kabgayi ubutumwa bwiza nyuma yo guhabwa inkoni ku wa cumi na karindwi kamena umwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri na gatatu ashoje ijambo ryo kubakira no kwibutsa abayitabira ingingo z'ingenzi zasuzumwa umuyobozi w'inteko rusange yahaye umwanya ntumwe ya papa mu rwanda kugira ngo ageze kuba episikopi ubutumwa yabageneye yahereye kugushimira ubutumire akurikizaho gushishikariza buri wese kuzirikana ku isengesho no mu butumwa bwa buri munsi imirimo y'inteko rusange isanzwe ya sinodi y'abaepisikopi igiye kubera i roma kuva ku itariki ya kugeza ku kne aikia29 k223 kiriya ya gatolika mu rwanda ihagarariwe na nyir cyubahiro umusenyeri edwardi sinayobye muepisikopi wa diyosezi ya cyangugu iruhande rw'abandi batumirwa magana atatu mirongo itandatu na babiri bazaturuka ku isi hose yashoboje abifuriza ko umuryango w'imana barangaje imbere wakomeza gukungahara mu mico myiza iranga abagendera hamwe muri yesu kirisitu w'inzira n'ubugingo aho episopi basangiye kwiyogeza butumwa rikomeje kugenda muri kiliziya iri ku isi hose cyo kimwe n'ubutumwa bakoreye madiyosezi yabo muri aya mezi ane atambutse inama y'ibipisikopi gatoreka mu rwanda mu nzego cumi na zirindwi zayo zigizwe n'ama n'amakomisiyo anyuranye hamwe n’amaseminari makuru zageje ku nteko rusange imbonerahamwe y'imirimo yakozwe mu mwaka w'ibigeze butumwa twashoje ku mirongo itatu n'imwe Kanama na mu mwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri na gatatu hamwe n'uburyo imari yakoreshejwe muri ibyo bikorwa wabaye none umwanya mwiza wo kugaragaza ibiteganyijwe gukorwa hamwe n'ingengo y'imari izakenerwa muri ibyo bikorwa umwaka w'ibigezabutumwa twatangiye kuwa mbere nzeri umwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri na gatatu abayobozi ba seminari nkuru za rutongo nyumba kabgayi na nyakibanda bamuritse raporo y'ingengo y'imari y'umwaka w'amashuri ibihumbi bibiri na makumyabiri na gatatu ibihumbi bibiri na makumyabiri na kane kandi byemezwa na bana gukomeza kwagura umushyikirano n'abafatanya batandukanye n'izindi nzego zinyuranye z'iyogezabutumwa ubunyamabanga bukorwa inama y'abepisikopi n'urukiko rwa kiliziya kinyamateka na radiyo mariya rwanda komisiyo ishishikariza abakirisitu kugira uruhare mu bikorwa byiyogeza by'iyogezabutumwa bya papa ku isi urwego rwita ku burezi gatorika n'urushinzwe imyigishirize y'iyobokamana komisiyo yabara y'urubyiruko y'ubutabera n'amahoro yita ku muryango n'ishinzwe icungamutungo zatanze raporo y'umwaka ushize n'ingengo y'imari y'umwaka mushya w'ikenararabushyo wa bibiri na makumyabiri na gatatu bibiri na makumyabiri na kane muri rusange amasiminari yose ahagaze neza mu muhamagaro mu myigire n'imyigishirize n'ubwo hari ingingo nshya zigomba kongerwamo cyangwa kunonosorwa mu rwego rwo gusigasira no kunoza neza uburyo bwo gutegura abatorewe umurimo wa ritari umubare w'abarezi bayatuyemo ukeneye kongerwa icungamutungo ry'amasiminari makuru yose rihagaze neza kandi ryateganyirijwe umwaka w'ishuri uzatangira kwa mirongo itatu nzeri bibiri na makumyabiri na gatatu birashoboka amafatanyo dusanganywe yose akomeje kwisuganya ngo akore n'ibindi bikorwa byo kongera umutungo bwite amasiminari makuru yose uko ari ane akereye urugendo nyubako azakorera ikibeho, kwa karindwi kwakira umwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri na gatatu ku munsi ngarukamwaka tuzazirikanaho abapadiri babiri ba mbere b'abanyarwanda bahereweho isakaramero ry'ubusasiruduti mu mwaka w'igihumbi magana cyenda na cumi na karindwi n'andi ma na komisiyo z'inama za bp mu rwanda akomeje gutera intambwe nziza mu icungamutungo ibikorwa byayo n'imishinga yiga byose bigamije gufasha abantu bose guhura na y'izu kirisitu umukiza n'umucunguzi aho ipisopi bashishikarije abayobozi ba seminari nkuru n'ab'inzego zinyuranye ziyogeza butumwa gukomeza kunoza ibaruramari n'icungamutungo ry'umwuga hamwe no kwiga uburyo bwiza bwabafasha kwigira no kunganirana aho ipisopi ibafasha akanya ko kwiga ku zindi ngingo zigamije gutezanya imbere no kwitegura kwinjira mu mihimbazo ya za yubile z'impuhurirane y'imyaka ibihumbi bibiri na makumyabiri n'itanu no gucungurwa kwa bene muntu ni imyaka ijana na makumyabiri n'itanu u rwanda ruzaba rumaze rwakiriye ivangira Yesu kirisitu umwana w'imana nzima ibaruwe itegurira abakirisitu kwinjira mu mwaka wa yubire nyirizina ikubiyemo n'ingengabihe y'ihimbazwa ryayo izatangazwa ku cyumweru cya mbere cya diveni ku itariki ya gatatu ukuboza umwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri na gatatu ahazasumirwa misa hose imwe mu myanzuro yemejwe n'inama y'abapiswepi gatoreka mu rwanda ni iyi ikurikira umwanzuro wa mbere abapiswepi byemeje ko amaseminari makuru azatangira umwaka w'amashuri kwa makumyabiri n'icyenda nzeri umwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri na gatatu babanuyeho kwifuriza abafaratiri n'abarezi babo umwaka mwiza w'amasomo no kwita agatifuriza hamwe umwanzuro wa kabiri abapiswepi byemeje ko ku cyumweru cya makumyabiri na gatandatu gisanzwe ku itariki ya mbere ukwakira umwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri na gatatu ahazabera misa hose bazasabira inteko rusange isanzwe ya cumi na gatandatu ya sinodi izateranira Vatikani ni kuva ku itariki ya kane kugeza ku wa makumyabiri n'icyenda ukwakira umwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri na gatatu ndetse barasaba ko no mu minsi izakurikiraho bakomeza gusabira iyo nteko ya sinodi mu misanzu zo ku mibyizi ndetse n'amasengesho ya nimugoroba umwanzuro wa gatatu ibaruwitegurira aba kirisitu kwinjira neza muri yubire z'imhurirane izasomerwa mu misa n'imihimbazo y'ijambo ry'imana ku cyumweru cya mbere cya diveni ku itariki ya gatatu ukuboza umwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri na gatatu insanganyamatsiko yayo ni iyi ngiyi turangamire kirisitu soko y'amizero ubuvandimwe n'amahoro umwanzuro wa kane gahunda irambuye y'ihimbazwa rya yubire ni iyi ngiyi kwa cumi gashyantare umwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri na kane tuzatangira ku mugaragaro urugendo rwa yubire i kabgayi ku wa gatandatu nyakanga umwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri na kane tuzahimbaza isakaramento rya batisimu izaza muri diosese ya kibungo ku wa makumyabiri na gatanu kanama umwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri na kane tuzahimbaza i bushyo ry'urubyiruko mu ruhengeri tunasoza forumu y'urubyiruko ku wa munani ukuboza mu mwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri na kane tuzahimbaza isakaramu ry'ukalisitiya tunasoza ikoraniro ry'ukalisitiya i butare kwa kabiri gashyantare mu mwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri na gatanu tuzahimbaza ingabire yo kwiyegurira imana ikibeho muri Diyosezi ya gikongoro kwa cumi na gatanu kamena mu mwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri na gatanu tuzahimbaza isakaramu ry'ubusasiruduti ishangi muri Diyosezi ya cyangugu kwa kabiri kanama mu mwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri na gatanu tuzahimbaza ikenurabushyo ry'umuryango ku nyundo ku munani ugushyingo umwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri na gatanu tuzahimbaza ubutumwa bw'abara y'iki ibyumba ku wa gatandatu ukuboza umwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri na gatanu tuzasoza yubire i kigali umwanzuro wa gatanu itsinda rishinzwe kunoza imiterere imikorere n'imikoranire y'inzego ryongewemo abe batatu nk'amaraso mashya azafasha mu kwihutisha uwo murimo wa ngombwa umwanzuro wa gatandatu abepisikopi barashishikariza abapadiri bose n'abarayiki bose kwihita no gufatanya byisumbuye mu guteza imbere serivisi z'ubusugire bw'ingo kuko ifasha cyane mu kubungabunga umuryango buri paruwasi yagombye kugira nibura umufasha w'ingo umwe umwanzuro wa karindwi aba basabye amakomisiyo yose gushishikarira guhuza imbaraga n'ubunararibonye kugira ngo ibikorwa byayo birusheho kuzuzanya bigamije ingoma y'imana iwacu muri byose nk'uko nyir’ubutungane papa francis wabidushishikariza abakirisitu twese twiyubakire Kiliziya yunze ubumwe mu bufatanye no mu butumwa inama yasojwe n'isengesho kwa makumyabiri n'icyenda nzeri umwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri na gatatu isasaba n'iminota mirongo ine n'itanu bikorewe i kigali ku makumyabiri n'icyenda nzeri umwaka ibihumbi bibiri na makumyabiri na gatatu iri tangazo ryashyizweho umukono na padiri martin nizigiyimana umunyamabanga mukuru w'inama y'abapisikope gatolika mu rwanda na nyiricyubahiro musenyeri visen ntiharorimana umweyepisikope wa Diyosezi ya ruhengeri akaba na visi perezida w'inama y'abapisikope gatolika mu rwanda murigejejweho na Padiri Senane cya nane muyobozi wa gahunda za radiyo Mariya rwanda murakoze imana ibahumugisha